Asu chef akariti yagiye mana yanjye. Ako ni mu bakire ntakwaranye. Bite Jean? Ituze sa chef akariti. Amakuru se. Ni meza. Uruko meza. Nari nkomeye rwose. Shana naje kugusura nyine mwana. Nyine byari mu bakire tu. Sawa, nduze nta cyayi kirimo mwana. Icyayi bari kugiteka rwose. Hanyuma bari batarimo ni no mumbeho ntabwo cyabura. hanyuma bose barahari mwana. Aco hari umukozi gusa n'abandi bahari. Shana ndabona hakinze tu. Nanjye nahize nyuma y'urugi ngira ngo mwana ngo urahari kumbi ntabwo wari wagiye. Shana nakubuze mwana. Amakuru se mwana yabakeza mwana. Keza ntabwo duherukana pe. Ako shana numva ngaho naho haratwika mwana mu mpani wanyu. Ntabwo harusha mu rugo papa yagatwitse. Reka. Ara irya. Eba, mva nyine shana nabona nakabe mane kanyishe. Ntabwo wote sigimbe mane wanusha mwana. Reka ndikurebera ikote ry'imbeho. Asimani kumbona hano wakinze mane urakingura uniri gukingura mwana. Waje kuzana mane agakote k'imbeho mani. Ugiye urugiye kumbwira ngo ninjye muri nje kukaya makaro. Naye kanyandoza rwose. Ninjye kundebera hirya yo kwambara agakote k'imbeho. Ahubwo umva kamaze kubwire. Hari inshuti yanjye nafite harahirya. Reka maze ngereyo. Yatagaruka mwana ndi umusore mwana ntari. Ako turi kumwe tu. Yego mwana musaza. Ariko Jean Marie naranze arasuzuguritse azanye isiripa muri runo rugo. Jean Marie naye rwose arasuzugura. So basi yagiye asana udukweto dufunze tutari siripa. Ariko naye naribi araje akire kuva aje kundeba tugiye kwita twibera inshuti rwose. Nzajya mwana ukayenda banegeshe reka. Jean Marie rwose aransebya ni inshuti yanjye. Ya shamara yanyu nikote ry'imbeho none kugatira. Ariko ntari bitu. Se ngo mana jamari eba. Ntago nakanga kubutiza rwose inshuti yanjye. None se mana. Mawe yagiye mwana. Mama se yagiye ku kazi rwose akora muri banke. Ashaka mara kugira ahamara kugira icyuki. Eba babana none wabatwitse kugashaba n'agashati. Yewa warakeye byatari mwana. Cyane rwose karakazi ka mama karadukirije utabona iranzu ije ku ruferi. Iyi ni inzu ni inzu. Ariko mbamubwira. Urumva? Wasabye mu makamba kazi hano mu rugo mwana. Tukibanira. Isa yagwaka dufite umukozi rwose unekera ibiryo nakumva ndanyuzwe kandi hano nta n'amatungo dufite ngo urayahirira. Ako mana kandi ukangira umushobora kuruma nambaye banifunze. Nubwo ari byo natiriye ariko nta ntukansebye. Zo kuri umwana namba twanagatwe mwambaye. Ni makwereke se? Ubwo kuyere. Singaga se? Shani nagashyashya ndagaba. Ako ngunyira umunkosoye. Reka mani shitani nigendere. Umwana wa boss nta kintu.